ibihe byiza kuri uwo muntu akoze subscribe kuri Kizito Media TV ni umuhungu w'abanyarwanda Jesus kuzo mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ngira ngo guko mubizi rero tumaze imisi turimo turarwana intambara zo kuri social media ariko noneho kuri ubu ngubu wavuga ko noneho bya bintu byakaze ntago yababeshye ndagira ngo mbabwire ko ubu ngubu kuri social media hariho saga y'ibisambo birimo birarwanira mu mitungo ya Kizito Mihigo nyakwigendera mbibutse ko Kizito Mihigo uyu nguyu yapfuye yahuye nk'uko impapuro zo kwa muganga zibigaragaza sinshaka no gutinda kuri Kizito Mihigo ariko ndagira ngo noneho mbabwire ku bisambo bibiri birimo birarwanira mu mitungo ye cyangwa se ibihangano bye bamwe ugasanga barimo barabyibuhira muri copyright z'ibihangano bye abo ntabandi rero ni ibi bisambo bibiri n'uwo bita Delphine w'ituze akaba ngari nawe uyobora umuryango wa Kizito Mihigo bakaba wita Kizito Mihigo pour la paix abayizi neza bayita KMP cyangwa se Kizito Mihigo for peace witwa Delphine w'ituze akaba ari nawe uyobora uyu muryango we rero n'umugabo bita René Claude Mugenzi barinda kwicana ku mbuga nkoranyambaga René Claude Mugenzi numwe mu bantu bafite ngo password ndetse wavuga password mu rugo rw'ikinyarwanda yabyita nk'urufunguzo rw'imbuga nkoranyambaga za Kizito Mihigo akaba rero ari we muntu uri muragenda ngo asansibirize ibihangano bya Kizito Mihigo akabyungukamo ubwo rero ku mbuga nkoranyambaga nabo rero bamusaranye bamwe mu banyamuryango ba KMP Kizito Mihigo for peace ndetse nabandi bushuti ba Kizito Mihigo barimo abo bita ba Claude Gatebuke namubonye nabo ari mu bantu barimo baratera comment cyane ku mbuga nkoranyambaga zabo bavuga ko ngo René Claude Mugenzi ari igisambo ariko nabandi ku ruhande bakaza bavuga ko na Delphine w'ituze atari shyashya kigaragara cyo nuko uwitwa Delphine w'ituze afite abantu bamushyigikiye kandi bumva yagakwiye kunyine gufata ayo mafaranga akagira ibyo yakoresha noneho René Claude Mugenzi nawe akagira parti y'abantu be bamushyigikiye bakaza bose noneho barwanira muri ibyo bintu ariko ngewe Jesus kizo mipango ikinshimisha ni kimwe iyo baza bakarwanira muri ibyo bintu bita bikugaragariza umuntu wariwe uburyo atekerezamo n'ubwonko bw'uko bukora ibaze nawe umuntu ugenda akajya kurwanira mu bintu by'umuntu wapfuye rimwe na rimwe n'umuzimu wana guterada kugira ngo ubashe kuba wanagira ubwenge butekereza ukavuga ati uyu muntu ndimo ndanyaga ibintu ibye byose n'ibiki byose René Claude Mugenzi araza akagira abantu bamushyigikira bo muri RNC bo muri FRN n'imiki Delphine nawe akagira abandi bantu bamushyigikira bo muri iyo mitwe y'itera bwoba iri mu mashyamba za Kongo na hehe bakaza bose bagasakuriza muri ibyo bintu kikakwereka sasa rero aba bantu ubwonko bwabo ndetse n'uburyo bakontroleramo ibintu byabo ko ari uburyo buciriritse nge rero buriya ni impamvu mubona nakoze iyi nkuru nuko yakongeye babyansekeje cyane bikananshimisha iyo ubona abantu nk'aba ngaba barimo bariba ibintu by'umuntu wapfuye bakanabirwaniramo bashaka kuzuza inda zabo zimeze nk'izibikeri biransetsa cyane ngewe rwose bita bikwereka nyine ba bantu bahora basakuza bagira gute ubwenge bwabo noneho nagiye kubona mbona uwitwa ngo Claude Gatebuke nawe ejo bundi yanasohoye igitabo ni kigwereka ko Claude Gatebuke na uwo nguwo Claude Gatebuke na waramutse apfuye abo ngabo n'ubundi barimo bararwanira mu bya Kizito Mihigo nibo n'ubundi bazongera bakarwanira mu bintu by'iwo Claude Gatebuke ibyo bita bikwereka nyine abantu mukora nuko bameze dore aho mivugiye ahangaho ubu tuvugana barimo bararwana nkundura ku mbuga nkoranyambaga amakuru mfite yewe nizeye ni kuri ahantu indani nuko uwitwa René Claude Mugenzi afite password y'imbuga nkoranyambaga zose zanya kwigendera Kizito Mihigo uyu René Claude Mugenzi yavuganye na Delphine w'ituze ngo babonane bagira babiganireho noneho ngo nawe ngajya mupfuriraho kuko Delphine ashaka ko nawe azajya bamupfuriraho make René Claude Mugenzi aragenda agira gute aryumaho burundu yanga kumuhereza ngo password kugira ngo batazahita bazihindura ngo bakamukuraho udufaranga two kuri YouTube udufaranga twa hirya no hino ngo rwose René Claude Mugenzi aragenda akatwicara ngo akagura makano sinza kariko gashobora kuba ari akantu gashobora kora sinza kariko ngiye ubwange sinza kariko ariko gusa
ukuri guhari nuko enekrode mugenzi rwose ngo password ntiyazirekura ngo kireka pfuye ndongere kwibwirira cyagatebuke abantu murimo murakorana wababonye we eh ah yari ko wibonere comment kuba waranyambaga magambo muraterana nawe ngura aho gakuru baza kuza ngo wanditse ngibitabo ngo wagize gute abo nibo bantu nyine mukorana eh ndagira ngo noneho nongere kubwira ba bantu birirwa batanga ngo za fundraisingi ngo bakoresheje ngo go found me ngo bagize gute umumenye ahantu amafaranga yanyajya mumenye ahantu amafaranga yanyajya ibigo ry'ibiragenda bikajya kuyarya bikayinywera mama yoga bikagira gute ndagira ngo noneho mbabwire rene Claude mugenzi twa dufaranga agenda kusanya hirya no hino muri iyo bihangano nyina afitiye cooperative bya Kizito Mihigo aragenda akagura mu kakantu nababwiye haruguru eh aragenda kigira mu kakantu rene Claude mugenzi urabizi tubiziranyeho urabizi no muri comment cyangwa se wenda mu byo uzavuga byose uzakababwire nutakababwira video ya kabiri nge nzabivuga Delphine wowe na urabizi ibyo wambiye gutya ndagira ngo nawe ugerageze nimwongera mukavuga ko muya mukora du space duciritse mukagira ngo ibyo bintu muzabivuge mu bishyire hanze niyo mpamvu uyu munsi navuze ni umucere umeneke Delphi ngira ngo urabyibuke ejo bundi bintu wambiye kuri rene mugenze urabyibuka wenyine ubwawe bweregana nari codingaga narabiri codinze kandi ndagira ngo noneho nimuramuka muvuganye cyangwa se wenda mukagira nabandi bantu muvugana uzababwira ibyo wambiye umbwira ngo ibintu bwa za fandre urakibuka kano ka fandarize nyambwira ngo kari gutegurwa mu no minsi banyarwanda banyarwanda Delphine turavugana yararabinyibwiriye ko ari go hafi kongera gutegura none ikindi gifandarize ngo cyo amafaranga ya amafaranga mujya mushyiramo ngo mu bigega ngo kugera gute ngo murafashe impfubyi n'ibiki babereka bo bayafashisha Delphine ibaze ayo mafaranga mu muragenda murya ya nyakwigendera ari ye mutagatifu Yohani Paulo cyangwa se undi mutagatifu azabagendirira ubutaha rero ni mugira nibiganire uzabwire rene Claude mugenzi bimwe wambwiye gagengira nigendera ariko ibyo mbabwiye ndabibabwiye Delphi urabyibuka ariko ibintu nakubwiye ibyo wambwiye kuri rene Claude mugenzi uzabimubwire kwa kundi nyine uzabimubwire bitari ibyo nyine nzaba nashyizemo gacupa kanye kirema abiri nzabinzongera ngaruka hanga kuri kamera bizi nge sinti nyamikoro nzabivuga bimubwire nabandi banyarwanda bose bazabyumvireho konze ko nawe umuntu w'umugabo azagusubiza ra mukore subscribe cyangwa mubireke ngewe narabibabwiye iyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus wa mpaga icyogere mu nkuba umwami w'abagore